B'Imana, tuje kubashimira rwose. Mwarakoze kudushyigikira, mwashyigikiye urubuga bita Izere Yesu, mwararushyigikiye rwose, nta kabuza, twarabibonye, mwararushyigikiye. Ubwo twagiye tubona abantu benshi twaragiye tubasaba subscribe bakayidukorera. Mana, ni ukuri twarabishimiye rwose ibyo mwadukoreye, mwarakoze. Tuje kubashimira kuko rero mwagiye mushyigikira urubuga bita Izere Yesu. Murabona ko turi ahantu ku iriba. Aha kuri iriba ni iriba, isoko nziza cyane, isoko yego rwose nta kabuza. Isoko ivuze yuko mu mutima w'umuntu hakagombye kubamo isoko. Namwe murabibona ko ari amazi meza y'urubogobogo. No mu mutima w'umuntu hagomba gucya. Abadushyigikiye mwese turabashimiye, mwarakoze, mwarakoze, mwarakoze. Uko tubashimiye ni nako n'Imana yagize gute? Yabashyigikiye. Ni nako n'Imana yagize gute? Yabashimye. Haleluya! Kuko mwateje imbere umurimo w'Imana. Haleluya! Twaranezerewe cyane, twaranezerewe, twaranezerewe, twaranezerewe. Ehehe, noneho rero tubazaniriye ikiganiro kivuga ngo rinda umutima wawe. Imana yarakurinze muri uyu mwaka, rinda umutima wawe. Imana izakurinde n'uriya mwaka tugiye kwinjiramo, izakurinde, ushyigikire umurimo w'Imana. Ujye uribuka kujya gusenga, ujye uribuka gufasha abababaye, ujye uribuka kugirira neza abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye. Uko bukeye uko bwije tugenda duhura n'ibigeragezo bitandukanye, uko bukeye uko bwije tugenda duhura n'ibibazo bitandukanye, ariko Umwami Imana azajya araturinda, Umwami Imana azajya arabana natwe uko bukeye uko bwije. Reka dusenge isengesho ubundi tubabwire. Uwiteka Mana yacu, byiringiro bizima, Imana yera, Imana ikiranuka, twaragushimye ku bantu badushyigikiye, na n'ubu tukigushima. Mana, wagize neza kubaka umurimo wawe. None Data wa twese uri mu ijuru, twashimiye ineza yawe n'urukundo wagize ugashyigikira ivugabutumwa ryawe ubinyurije mu bantu. Warakoze. Ari abadukandiye subscribe, abo baha umugisha, ari n'abakomeje kudushyigikira, abo uzabaha umugisha. Abana twaranezerewe. Ngaho komeza utwongere urugendo. Waraturinze muri uyu mwaka, uzaturinde n'uriya. Mana, tujye tubana nawe, uducira inzira, tubona ibyo kurya, tubona ibyo kunywa, tugendana nawe ahantu hose hagiye hatandukanye. Urakoze. Ngaho reka tuganire ku nkuru zawe akanya gatoya. Amen. Hey, haleluya, haleluya! Tuzanye inkuru ivuga ngo bantu b'Imana, nimwitayarishe, mujye musenga uko bukeye uko bwije. Bantu b'Imana, haba mu gitondo uhagurutse ugiye mu kazi, ujye ushima Imana iba yakurinze. Mu bicuku by'ijoro uvuye mu kazi, ujye ushima Imana iba yakurinze mu kazi. Oh haleluya! Ni ukuri, ni ukuri. Turaje rero, tuje kukubwira uyu mwaka tugiye gutangira, Imana izabane nawe ubwo uzaba uyikunda. Ujye wibuka kujya gusenga. Insengero nubwo zimwe zidakora, hakaba hari izikora, ujye urajya muri izo. Oh haleluya! Turaje, tuje kukubwira ko Yesu agira neza. Turaje, tuje kukubwira ko Yesu azajya kurinda ahantu hose hagiye hatandukanye, kuko natwe uri kutureba aha turi. Shyigikira umurimo w'Imana, Yesu azakugirira neza. Shyigikira umurimo w'Imana, Yesu azakurengera. Shyigikira umurimo w'Imana, Yesu azagutabara. Shyigikira umurimo w'Imana, Yesu azakubera maso. Haleluya! Natwe rero turaje, twari tuzindutse ahantu, tuje kukubwira ko Yesu atabara, tuje kukubwira ko Yesu aruhura abarushye akabagirira neza. Twatangiye rero tukubwira yuko abantu bashyigikiye umurimo w'Imana, Yesu nawe azabahemba. Abantu bashyigikiye umurimo w'Imana, Yesu nawe ko azabatabara. Mukomeze musenge, mukomeze mukurikirane urubuga bita Izere Yesu. Yesu azabagirira neza, Yesu azabatabara, Yesu azabaha umugisha. Twari tuje rero aha hantu kwiririba, tuje tukubwira yuko tangira n'umwaka usenga Imana, tangira n'umwaka uhamagara Imana, tangira n'umwaka nk'uko Imana yakurinze muri uriya mwaka urangiye n'uyu nguyu uri imbere. Niwizera Yesu, ukizera Yesu n'umutima wawe wose, azakugirira neza, azagutabara. Yaba umwana mutoya, ujya gusenga; yaba umubyeyi, ujya gusenga; yaba umugabo. Utitaye ngo bimeze gutya, utitaye ngo biragoye, utitaye ngo wasengeraga mu Bangirikani cyangwa mu Bapantekote cyangwa mu Bakatolike cyangwa mu Bayisilamu, yewe kiranukira umutima wawe, ujye ugira neza. Usanga abababaye, wibuke gusenga. Usanga abababaye, ubagirire neza. Hehehe, turaje rero, twari tuje tukubwira ukuntu Yesu agirira neza. Iki gitabo rero ni igitabo kiranga umukristo. Iyi ni Bibiliya. Iyi Bibiliya rero birakwiye ko umukristo agira gute? Yayitunga. Birakwiye ko umukristo agira gute? Yayigira iwe mu rugo. Haleluya! Ngaho rero twari tuje kubabwira ko Yesu azabagirira neza. Twari tuje kubabwira yuko Yesu yarakurinze muri uyu mwaka urangiye, ndetse n'uriya azakurinda. Uyu wari uje kukubwira iri jambo ry'Imana ni umukozi w'Imana. Shyigikira urubuga Izere Yesu, shyigikira urubuga Izere Yesu. Nta kabuza Yesu azakurinda. Ngaho murakoze. Iyi Bibiliya uyitunga iwawe, uzayigiriraho umugisha kandi rwose. Haleluya, haleluya! Ineza ye, ineza ye narayibonye, ababisha bangu. Ineza ya Yesu wayibona ahantu hose hatandukanye. Ineza ya Yesu wayibona ahantu hose hagoye. Ineza ya Yesu wayibona ugenda mu nzira. Ineza ya Yesu wayibona uri mu modoka. Ineza ya Yesu wayibona uri ahantu nk'aha ngaha. Haleluya! Yesu azakugirira neza. Mwizere, muhereze ikiganza cyawe azakurinde, muhereze ikiganza cyawe azakugirire neza. Ngaho rero murakoze, turashoje. Ariko shaka Yesu. Uko yakurinze muri uyu mwaka turangije, n'uyu nguyu azakurinde, azandinde, azakurinde. Wewe ukurikirana urubuga bita Izere Yesu, komeza udushyigikire, ushyigikire umurimo w'Imana. Yesu aragukunda, Yesu aragukunda. Ehehe, Yesu arago.